nazamuka nkabona bayabonye nkayimura nahora namana ati uyu sigore ti bateye korasi cyaje mu gitane ntibayabonye amafaranga nkayimura bigeze aho mbona bari buyanya kandi nta wari kuyagenda n'uzi ko nyafite kubera ihamuka rya amafaranga aribwo nyibone ibaza ibihumbi 40 nabuze ahantu bitwara mushimara guti ndavuganika mbereke nyaho umuntu ntwazi kwa turi kumwe witwa Viti Viti naho tugeze aho yavuga ngo muvugo baravuga bati dera Viti sha wavuze umuvugo w'Imana mu rusengero rwo mu ruvumera ntiyansubiza nayo bayabonye yansubiza amafaranga tuburaho dutwara ibihumbi 40 Imana igira neza bigeze ndabwaga nti mvarera amafaranga nundi bayabonye bari buyatwaka mureke tuyagura amandazi ashire ibaza amandazi ibihumbi 40 ukuntu yanga yari kubangana se wari kuba ari umufuka noneho baravuga ati yahahamutse amafaranga yamuhahamuye kandi nibwo bwa mbere ngira ngiye kutunga amafaranga nabera yishimye Imana ko byarabisariye mu Burundi kandi na nisa nta gusubira inyuma nta gufinira haleluya Yesu yamamaye ariko Yesu ni umwami nuko nahamagawe ndakizwa munyirizwaho ngaho tufunda karirimbo nako agakorari turakazamukana mbahimbira nubwo natangiye kugenda mpahimbira nubwo nahimbaga na mbere na mbere ntarakizwa ari umuhimbyi ako ntari ntahimba indirimbo z'Imana ubwo narimbaga indirimbo isanzwe yewe Rwanda we Rwanda we tera imbere munyarwanda kazi ubwo nibyo niberagamo none wari intore ya komini agakomana ngenda kubwiye ngo twajyaga ako inana nabibabwiye ibyima mu bivuga nuko ya Imana yaramvunje kikakizama inda byataye wakwanika saa 8 saa 9 inda veni zizamukira rimwe inda tarani zizamuka izuba ryasaze ryikojeje turashimira imana ko tukirara mu biringiti birimo inda ariko n'abayobozi bacu Imana ibamugisha kuko batumye tugira n'isuku nkuko ko abantu bararara kuri za matera nziza za dodoma ibyose ni uwiteka nawe kandi nyine urumva nayo yarabakoresha ariko icyo gihe rufuku yakubikiraga ikintu bitinda ibi kindi ko ishaka ariko se cyarahaje rufuku zibona se nako ubona ko bakoramo nyine rufuku ni bira biringiti bakoramo udutorosho bakoramo bashyira ku byubako bari kubaka bifite umumaro byinshi gira rero nuko ngayo nguko naho naturutse ijambo ryiza yaraguhanuriye yaramanuriye aho ari rwose ndamushuje Geraldine yubaho hari yari rwose n'umuryango w'Imana barinde n'umuntu waturemye mo icyizere cy'ejo hazaza tumwigiraho na nisaha nako turashikana niwe muhanzi watumye ngiye navuze nibyanze Geraldine aririmbaga nkarira ndi ngenyine nkarira maraka ndakunyica akagira ati cyambere ntabwo wigibeshya hoya cyakabiri igira imbabazi umva Imana tugira imbabazi icyagatatu ijambo yivuga Imana ni umunyembazi irikurikirana imyaka ibihumbi ishyaka ry'Imana nzarirwa umva Mana indirimbo nubwo ntazizi ne gusurinya ku bibazo bizazamo nkajya mbona kirimo ariko ayo maboroshe nari nyafite mpita mbyuka abandi bagiye kwiga saa 8 bambyukije ndanga nimugende ndinarire ati kandi rero wowe uzaba uwanyu muzaba ureba ni nta kibazo bamaze kugenda cya kiganza ariko cyaje gikora ibyo ngibyo mpita mbaduka nagira ngo ati muzi n'ikindi ati ngiye ko nambona ikiganza kiraje ati cyasuye tedere ibintu cyasuye kandi nanyira nimba ifite nanyinge nsurinyaho nsurinyaho kugira ngo ntaza kubyibagirwa bavuga ati rero tubabarire bino bibazo byaje mu ubushize uri kubona byagaruka nyamara ningiye ko nambona ikiganza ati rero tubabariye ko tuva mu maso ko twacaganye ukegeze tere ejo bundi nabwo nimwabikosoye baranga mbwira indi groupe baranga mbwira indi groupe baranga bigeze aho ndavuga nikanze nkwereke nikanze nge gushaka aba mu kindi kigo ibi nawe fashe mbijyana muri nuze muri rude mu bihaye imana nyine muri rude niho nagiye kubikosoza imibare bari kosozira bananira kubera byari bikomeye kumbi nibyo byari buzemo natwe bikatunanira kumenya gasa nibyo ahere kujya ibaze kugira ngo babikosore niba mara kubikosora nge nta kintu ari gukora sire kubifata mu mutwe nese mboroka reba kuboroka imibare mbabara undebere kuboroka imibare data we kandi ubwo ikibazo kimwe cyabaga kiri bwoze nk'imapuresha to naborotse imibare irembo ryera tv irembo ryera tv reka tubasuhuze shuti mwese mudukurikiye ari abari mu mijyi itandukanye no kuvuga bari mu bihugu by'Uburayi muri Amerika hose irembo ryera rikorerayo ariko kandi tutanirengagije ishuti zacu za hano iminembwe hari abari Bujumbura Kampala na Kigali birumvikana abo nabo bamaze kugaragaza ko ari abantu bahisemo neza kwinjira muri irembo kandi ryera iyo tuvuze irembo ryera mwumva iki ntabwo abantu babyumva dushaka kuvuga umuntu wera mu bitekerezo ko ari uzinjira mu bwami bw'Imana uwera uwo ari we wese tudashingiye ku idini tudashingiye ku bindi aho imbere rero murabona ko turi kumwe
numushyitsi ni inshuti yacu ni umuntu Imana ihagurukije ikora ari dutkunze kumubona ariko uyu munsi twamusuye dushaka kugira ngo twumve neza urugendo rw'umuhamagaro we ariko reka mbere yuko twinjira muri ibyo dutangire abanze atwibwire ninde ko mumubona ari umudamu mwiza ukeye wambaye neza ufite impeta ku kuboko wambaye amarinete kubera Imana murakeye ariko kweri ni Imana ni Imana ibikora aye tugejeje turayishimye reka reka ibaze kwe abakurikiye rero abadukurikiye ubundi ba muri bande murakoze cyane turabashimiye kudutumira ku Irembo TV kandi ku Irembo ryera TV nitwa mushimi Imana Goreti imibereho yawe Imana irayizi haleluya ubuzima bwawe buri mu biganza byayo Kubera kukira urusora mu nda y'umubyeyi wawe yaguteguriye kuzabaho kugeza upfuye none we kugira ubwo buterwa n'abantu kubera yuko kuzabaho bizwi n'Imana nuwo gureti mushimi Imana rero mama Gayera mfite umutware n'abana batatu murakoze uvuze mu kivugo cyiza gikomeye cyane ubwo abantu benshi bahise bakumenya irayizi pe ariko noneho reka tuvuge gato abantu bakunze kukubona ku mateleviziyo abantu bakunze kukubona ariko aka kanya turagira ngo tubwire mu by'ukuri imvano y'umuhamagaro wawe ubundi Goreti ninde nababwiye ko Goreti ni umuntu nk'abandi usanzwe avukiye amezi icyenda nk'abandi ariko utarageze amahirwe yo kurirwa n'ababyeyi urumva birumvikana ubwo njye nakuze ababyeyi barapfuye ariko nza kugira amahirwe mbonaho ndererwa rero urugero rw'umuhamagaro wanjye igihe cyarageze bigeze muri za 99 hanyuma iwacu haje kuba igiterane abarokora Imana ibaho umugisha sinzi ko wenda nago byakongera kugaruka kuriya nago muri uyu mugi twebwe ngo mu mugi wa Kigali sinzi ko byakunda ariko wenda mu byaro mu ntara hari ukuntu bajya bakora amateraniro yo ku misozi ari amateraniro ni meza kwa kundi bajyaga ku misozi bakaririmba none n'abantu bakaza bakubakurikira iki giterane bakaza bakumviramo ijambo ry'Imana rero niho nafatiwe njyewe 99 bigeze abantu hariya abantu bazi kizabonwa umusozi basengera witwa kizabonwa uhazamukiye hari urusengero ruri munsi y'umusozi rero urusengero rwo nakirijwemo njyewe ariko ubwo baje kuvuga ubutumwa ahantu twari duturanye n'urwo rusengero none ndi kuna barakore bavuza amapendo ndi kuna barakore baririmba bacuranga bakubita udugoma none bajya bati karahi bavuga ngo karahi akazu ka dayimoni nkabwo ntituradupfe birangiye bati nimutihana muzapfa nimutihana ati muzapfira mu byaha muzarimbuka barabivuga ko nakundaga urwagwa byatari njyewe nakundaga urwagwa nigeze nk'urwagwa ruranyishajya mu bitaro ubwo rero baraje bararirimba ku musozi Imana ibahe umugisha abanyagifumba mwe Imana ibahe umugisha muri abarokore bararimba bati karahiye akazi kwa dayimoni none nkajya mbona twahiye ubuturo bw'Uwiteka buramanutse bavuga ngo ubuturo bw'Uwiteka buramanutse nkajya mbona abantu mbese barakora bari kuzura umwuka wera mwavuga nti turanapfa birarangira ndavuga si njye warose bavuga bati muze mwihane turagenda turapfukama twese umva twari n'abana birumvikana nako tugendera mu gihiriri nk'abandi ariko twareba ibintu barimo twateka ibintu babigeraho bati ubuzura umwuka wera ukajya mbona ni umuriro kubona baracanye umuriro ukajya mbona ukari ukuntu umuntu wizura umwuka wera wowe uri umupagano ukajya ugira ngo urapfa nuko nahamagawe gutyo rero njyewe mpita ngenda ubwo nabaga kwa muzehe muzehe na mukecuru bati iby'abarokore barankubise barambwira bati ibyo bintu by'abarokore by'abasazi winjiyemo ni ibiki bagutumaga agatabi se umva njyewe iwacu twagiraga aho hantu twabaga kuko nabaga kwa mama wacu twagiraga iyo bengaga inzina ebyiri z'ibitoki nawe urabyumva cyangwa urwina rumwe ariko rufite ibitoki byinshi nimvuga mu rwina ntabwo abantu b'iki gihe babimenya ni ahantu bataraga ibitoki bigashya hanyuma rero urumva njyewe ni njye wabaga ndi busike urwo rubetezi ruri bujye muri izo nzoga muri iyo mitobe urumva byose ni njye wari ubishinzwe kubona umagatabi n'inzoga si bwo ariko urumva byari ubwo nari nishe gahunda urumva nari nishe gahunda ariko ubwo nuko nahise ntangira ndakizwa ndetse ntangira n'umuhamagaro ugita nk'umfunda agakora ikabana tuzajya turi barindwi
simuru nihita ibasimuru ndabashuhuje aho bari bahise baba benshi barenga bagira muri za 1890 iyo akugakora ari kabana katurutse aho hasi nese tukazamukiramo nane bugingo n'isaha iracyakomeye rero ubwo nubwo nese njya mu barokore bakajyambwira ati rero uzajya ujya gusenga ikabwayi ntimuze ntago nzajya ikabwayi nzajya muri ba bantu baje kuririmba ati nutagika none muzakamperekeza muzakamperekeza akangeza ahantu hafi ninuze hafi ni kabwayi igihumu yangezaga igihumu yangeza igihumu nabona kasasubiye ngahita nonye ngahita ncisa muduha ngagira igifumba mu barokore abikoze kabiri gatatu abone nta kintu nyingura ugatema muri karasaza nuko nsara ntyo rero ndashima imana ko byarabisariye mu Burundi kandi na nisa nta gusubira inyuma nta gufinira haleluya yesu yamamaye ariko yesu ni umwami nuko nahamagawe ndakizwa munyirizwa aho ngaho tufunda karirimbo nako agakorari turakazamukana mbahimbira nubwo natangiye kugenda mpahimbira nubwo nahimbaga na mbere na mbere ntarakizwa ari umuhimbyi ariko ntahimba indirimbo z'Imana ubwo narimbaga indirimbo isanzwe yewe Rwanda we Rwanda we tera imbere munyarwanda kazi ubwo rero nibyo niberagamo none wari intore ya komini agakomana ngenda kubwiye ngo twajyaga mu ako ari nayo nabibabwiye ibyima mbivuga nuko ya imana yaramvunjiye kandi bari barimbiga zo ndirimbo nkaba yaramvunjiyemo kuri indirimbo z'Imana ngomba kuvuga aho byahiye ntabwo nahimbyira ariko ngeze mu gakiza na mbere yaho narahimba impano yawe nigeze rero mpimbira n'akarere icyo gihe tukamanga turahura indirimbo yacu ibi ya mbere none n'ikindi gihe mpimbira ku ishuri mu byi mu kwikabwayi mu munsi umwana w'umunyafurika mbuwa tuba abambere baduhemba rufuko Rufuko bahita badahemba cya kiringiti cyitwa rufuko cya kiringiti cyari cyiza cyane sibyo ko uyu munsi hari indi mirimo gikora kandi nayo mbona nyine nayo ifite uzare iyo bari kubaka etaje njya mbona ko bafata bakagira kugira ngo bikomeze ziriya nkingi kiriya gihe ikiringiti cyagikaze wakibonaga kuko twanaraga mu birago oya wenyibutsa amateka twanaraga mu birago ngo ninjye uri gushorogora twanaraga mu birago kuba arange narimbaye wa mbere bakampemba rufuko urumva awadi yanjye ya mbere cyari ikiringiti cya rufuko nanuza na n'ikikapu cya kingi cyabaga cyagiye ngo kingi nyuma mu mugongo kimwe gikwe du yebana ku buryo natashye nakirwambaye cyari kimeze nk'ivari ariko cyo kiringiti twarakiyorosaga bigeze kikakizamo inda byataye wakwanika saa munani saa cyenda inda veni zizamukira rimwe inda atarani zizamuka izuba ryasaze ryikojeje turashimira imana ko tukirara mu biringiti birimo inda ariko n'abayobozi bacu imana ibahe umugisha kuko batumye tugira n'isuku kubera ko abantu bararara kuri za matera nziza za dodoma ibi byose ni uwiteka nawe kandi nyine urumva nayo yarabakoresha ariko icyo gihe rufuko yakubikiraga ikintu bitinda ibi kindi ko ishaka rufuko zibona se ntabwo ujya ubona ko bakoramo nyine rufuku ni biriya biringiti bakoramo udutorosho bakoramo bashyira ku byubako bari kubaka bifite umumaro byinshi gira rero ni uko ngayo nguko naho naturutse ubu urakijijwe ndakijijwe mbijyamo ariko ni nkubwira ngo mbijyamo mbigiyemo ndakana k'akaduri katoya kabisa kateraga ikorasi muvandi kagatera ikorasi ndibuka nateye ikorasi Geraldine urumva njye najyaga nibaza nabonaga Geraldine nkavuga ku mana ubu kuko sibyo kubeye ubu nanjye nagira ku rwego Geraldine agezeho akaririmba umunsi umwaje kuri stade Muhanga baravuga bati GORETH reka twumva tere agakorasi twumva umushyitsi nazamuye amavuta muri kora ndaririmba ndatera none agiye gutandabyiga nabo ati reka ngerageze uburyo bwose njye kumusuhuza urumva kumugera byabaga ari hatari bagwa bamushagaye Geraldine ndagushimiye aho uri hose Imana iguhe umugisha yambwiye ijambo arambwira ati mwana wanjye nambwiye ati koko ubu nagera aho ugeze ati wowe uzubaha Imana ahantu hose utari kuzagera Imana izahakugeza none Imana yarabikoze yavuze ijambo ryiza yaraguhanuriye yaramanuriye aho ari rwose ndamushuje Geraldine yubahwe hari yari rwose n'umuryango w'Imana ibarinde ni umuntu waturemye mo icyizere cy'ejo hazaza tumwigiraho na n'isaha nako turashikana niba muhanzi watumye ngiye navuze nibyanze Geraldine aririmbaga nkarira ndi ngenyine nkarira maraka ndakunyica akagira ati icya mbere ntabwo wigibeshya hoya icya kabiri igira imbabazi umva Imana tugira imbabazi icya gatatu ijambo yivugiye Imana ni umunyembazi irikurikira ni imyaka ibihumbi ishyaka ry'Imana nzarirwa umva mana indirimbo nubwo ntazizi neza yihangane ariko uriya mubyeyi yararirimbye uriya mubyeyi utararize ku ndirimbo aza ntera amabuye ngewe narazumvaga guhinduka namba ubwo rero kandi ibyo yagiye avuga tugenda tubibona mana ishimwe kuko Imana ifite imbaraga zikomeye hanyuma
mu gihe uwarukijijwe ubona ko ibintu byare bigenze watubwiye ko habaye ipfubye ubura babaye ipfubye ufite imyaka ingahe mbo nari ngeze nko mu wakangahera cyenda mama furi cyenda gatanu cyenda gatanu cyenda gataratu cyenda karindwi cyenda icyenda karindwi abariho njya kwa mama wacu ni cyenda n'umunani nicyenda nicyenda umva nageze cyenda nicyenda ariho mbabanye mpamaze nk'imyaka iyo myaka nkubwiye ni muri icyo gihe kuko mama yaramaze gupfa papa we yapfuye imbere yaho hanyuma mburaho ndererwa kubganya gasani mama wacu aramfata abariho njya ubwo nakijijwe ari naho ndi nubona ubwo nakijijwe nyine none ubwo buzima bwose bwo mubabara ugumva gufite iyerekwa ry'uko uzaba umusitari nk'uko ngiyewe nkimara gukizwa rero nkubwiye nyimara gukizwa natangiye mbese sinabyumvishaga ntago numva ukuntu umuntu anyura kuri televiziyo ntago numva ukuntu umuntu arya umuceri n'ifiriti ntago nari sinzi ko umuntu yaraza inyama mu nkono kuko twe tumenyereye ko umuntu arya inyama kuri bonani cyangwa se wenda utababonye izo nyama ukarya umuceri cyangwa se ukarya ibirayi birimo amamesa kuri noheli nabwo kuri noheli niho ibiryo nyine ubwo ibyo nkubwiye twabijyaga kubyara ari byo byiza ariko twasenga imana maze gukizwa nabaye muri gupi y'abahanuzi tugasenga imana nabo nagiye kuragira inka babonye ntaje muri korari bagahita bavuga bati gore tubwo ataje muri korari yahuye inka za simoni bagahita baza mu ishyamba abana twasenganaga b'igifumba ba jean damour mana yanjye na n'isaha n'ejo bundi twari turi kumwe turi ahantu uriya mwana afite amavuta twakwikozana ugasanga ngo nibye ibiziriko kubera kunanirwa tukazizirika ubundi tukajya mu ishyamba tugasenga imana tugasenga imana ikaba ati ndi uwiteka nzabagirira neza nzabajyana aho mutari kuzijyana nzabakomangira aho mutari kuzikomangira ukibaza nzabagaburira nzabambika twibaza kuko genda kubwira ngo njyewe kumbwira ngo nzambara natekereza ukuntu nagiye ku ishuri imeze njyewe naratsinze muri segonderi ndavuga nta musami nako nta matera mfite kandi igihe inama nimanurira ikirago reba umunyeshuri urumva kumbwira ngo manurira ikirago nkijyanye muri segonderi iyo yari karande koko nubwo nta kijyanye baransetse ariko sinakijyana ariko nari mbi nkimanuye ngiye iyo ufite ikirago kumbwira kuri matera dore ko numvaga njyewe uzabakoza agashya ko nari njyanye igishyashya twari tukije cya mukecuru navuga ni ngenda nanabahaye kubera ubuzahari n'ikintu uvuga ni ngiye wazanye igishyashya abandi bamaranye iminsi ku ishuri kumbi bajyana matera ariko mbega ubuzahari we haleluya turashimira imana tukababwira mureke tuvuge imana igishaka kibi mureke tuvuge imana abatabishaka babyihore imana ikura umuntu hasi kandi njye wibuka kuko ngenda nari ngiye gutyo nta nkweto narajyanye nambaye kamambi zishaje ngeze mu nzu kuko nari mvuye igifumba reba rugeramigozi ikubita igihuma ikubita rugeramigozi hasi zamuka ikarama ugiye kwiga mu by'imana inkweto zancikiyeho ndazijugunya kuko bwari bushaje noneho ngenda nta kintu mfite imbaraje y'icyatsi ya karindari n'ibirenge nagera ku ishuri mu mpeshyi umwate washyiramo igiceri kikajyamo amaga yivanze n'umukungu ureba ukuntu nsa kumbwira ngo rero ngo imana ngo izanyambike n'inkweto mwami yesu mureke twambare mwa babyeyi mureke twambare mureke turye kubera ko imana ibi bintu twarabiruhiye dusenga imana ariko imana igategeka ivuga ati mwana wanjye nzakwambika nzakugabura wicaye wibaza ibyo aribyo none turashimira imana harimo isomo rivuga ngo ntakajye wiheba gihumeka gishoro ni ubuzima ntakagire wiheba gihumeka imibereho yacu imana irayizi ntahantu imana itakura umuntu anayitamugeza agashya kabiri ugeze ku ishuri ubonye abana b'abasirimu abandi bageze kuriya wibonaga bongera ageze ku ishuri njye nari umukene byumvikana ariko nari umukene ariko ufite amavuta dore ikintu cyatumye abana ku ishuri bankunda njyewe nari umukene n'umuntu wari kunyweraho n'amazi kuko uri umuntu ukuntu umuntu yasaga n'ukuntu nari meze njyewe sinarinze amavuta sinzi igikote njye kiba ninzi n'isabune nari nakuze mbizi ko umuntu yisiga isabune cyangwa amavuta y'inka rwose numvaga ari ibyo ngo mvanjye nabaga mu nka twabaga dufite nk'esheshatu iwacu ari njye uzibamo njye uzikukira ari imirima n'ibyo byose njyewe nibyo niberagamo ngayo nguko nibyo nibera kumwe ngo ngiye muri segonderi rero numvaga ari agashya gakomeye kuko abasegonderi nabo babonaga bagenda ariko ntihagira mu kigo ngo ndebe kuri tere ko byifashe kumva ngo nari ngeze mu kigo rero ninjiranye ikintu bita amavuta nyimara kugera mu kigo mpitamo umuririmbyi
Nayo ikora sirimwe bati niwe dirigeante. Nge nayoboye korari imyaka 6 kwishuri. Mu kuva mu wa mbere mu wa kabiri kugira mu wa gatandatu nari dirigeante wa korari. Nkaririmba we, nkaririmba pastori bakajya baza kunsaba kwishuri, nkaririmba abashumba bakajya baza kunyakira ushya kwishuri, ngiyewe nzamuka amavuta. Ikigo bari tubanyita Aleluya. Ngiyewe nize kuva mu wa mbere banyita Aleluya. Ngiyewe ndi bari bazi ko ntazatsinda, bumvaga Aleluya wirwa aririmba se umuntu uyu ngazabona diplome. Kandi koko niko byari cyame nta mibare narinzi. Ngiye narinzi kuboroka ariko tambaza imibare. Ariko narambika hindirimbo hariye. Mandi kwese kagahita manuka. Agata kubita ibintu. Cyazo gegeza karakajya. Akambwa ati mwana wange nzagwa diplome ne yubahisha ko ndu witeka. Mbone kubwira abantu nta n'Imana itaca inzira. No mu rukuta yacama inzira ukishyira ideni. Ahantu hakomeye yacama inzira bikemera. Ngira ngo nzi ko nabona diplome. Kuko nge niberaga muri ibyo gusa. Ariko Imana ikangwa ngo warankoreye. Ntago naguteza abantu. Nzagwa diplome ngirira izina rya. Niko byagenze. Ubwo uraza kumaza kubyagenze bitasipiriye we. Nyagasani we. Mureke tuvuge Imana neza. Imana iteye ubwoba. Ngiye ku ishuri nakoze umurimo w'Imana imyaka 6 nize mu by'Imana abanyabyimana baranyumva abanyabyimana baranzi abari muri uyu mugi wose baravuga tegorete turakwibutse mu by'Imana urakana gato naririmbaga bishoboka nkari nkase nkajya nivana ku kigo nkijyana ikanyarira ngenyine ariko Imana tuyokurega izeta habura iminsi mikeya ngiye nagiye kubona mbona kurukuta ibisimbi bivuze kugira ngo abanyeshuri batiga abanyeshuri nibige niwishinga umuntu ukishinga undi buri wese afite uko yahamaga nuko bibanye nayo wowe ushobora kuba yaraguhaye umubare mu mutwe wanasinzira tica karangiza kwandika we wabishoboye afite ukuntu agucira inzira ugatsinda nge nuko yabigenje mbona diplome ngiye kubona mbona ku kibaho ninjoro mbere kugira ngo abandi bagiye kugasaba 8 z'ijoro nagiye kubona mbona ku rukuta haje brochure za 2008 2009 na 2008 2009 2007 ndo nkajya mbona ikiganza kirimo gusurinya ku bibazo bizazamo nkajya mbona kirimo ariko ayo brochure nari nyafite mpita mbyuka abandi bagiye kugasaba 8 bamubyukije nda ni mugende ndinariri bati kandi rero wowe uzabo wanyu muzaburebe ni nta kibazo bamaze kugenda cyakiganza ariko cyaje gikora ibyo ngibyo mitambaduka nagira ngo ati muzi n'ikindi ati ngiye ko nambona ikiganza kiraje ati cyasuye tedere ibintu cyasuye kandi nanyira nimbi fitira ngenda nsurinyaho nsurinyaho kugira ngo ntaza kubyibagirwa bavuga ati rero tubabarire bino bibazo byaje mu ubushize uri kubona byagaruka ni nyamara ningiye ko nambona ikiganza rero tubabariye ko tuva mu maso ko twacaganyukiye gizetere ejo bundi nabwo ni mwabikosoye baranga mbwira indi group baranga bwindi group baranga bigeze aho ndavuga nikanze nkwereke nikanze nje gushaka aba mu kindi kigo ibi nayo ifashe mbijyana muri muri nuze muri rude mu bihaye imana nyine muri rude niho nagiye kubikosoza imibare bari kosozira bananira kubera byari bikomeye kumbi nibyo byari buzemo natwe bikatunanira kumenya gasa nibyahere kujya ibaze kugira ngo babikosore niba mara kubikosora nge nta kintu ari gukora sire kubifata mu mutwe nese mboroka reba kuboroka imibare mbabara undebere kuboroka imibare data we kandi ubwo ikibazo kimwe cyabaga kiri bwoze nk'imaburesha tu naborotse imibare ikoso ikibazo n'igisubizo ku buryo iyo bitazamo byazamo bitazamo n'ibyo nari gusubiza ko nibyo nari mfite mu mutwe Imana mwayimereye cyubahira abanyumvise koko ko Imana iteye ubwoba koko Imana mboroka imibare ngiye kubona muri egizeta ngiye kubona muri egizeta bya bibazo byose nasurinye bya bibazo byose twakosoye bizamo ko byakabaye mitabwa ntibirimo byose batiwe ni nduvuze mita nceceka ati nta muntu muregeza ati wemereye kuvuga ubwo ikintu nakoze nahise nshishimura vuba vuba mera kuri bya bindi bikomeye nyine ngiye narinzi mu mutwe nashaka n'umuntu wamvugisha kugira ngo ntabyibagirwe ndashishimura mirangije mbona kujya kureba mu bindi bibazo bukeye mu gitondo ngiye kuryama nanone mpita umuntu araza nsanga mu nzozi arambwira ati abona ndi muri egizeta nkabona ndi muri egizeta akambwira ngo ngukosorere ibihe ntoya ntave turi muri egizeta ati mbwira ibyakunaniye ndavuga ati ni ibyo 17 byose ati ibyo 17 byakunaniye ati aragenda anyereka ahantu biri nabwo mbyutse ndabisunya ndi muri cya kiboroshire nabwo ndagenda bikosoza biza mko byakabaye nuko nakoze egizeta mushimana goreti nkore egizeta ndatsinda izina ry'uteka rishye ngira amanota menshi baravuga ati ntago bishoboka bati yakopeye egizeta wakopera utese ndashimira Imana itazi guca inzira ntaka abantu barashaka iki abantu barashaka iki ko Imana ifite inzira Imana ifite inzira yaca iryo deni ry'ibihumbi 800 rikishyurwa Imana ifite inzira ku buryo yakwishyura miliyoni 10 Imana ifite inzira ku buryo yaguha inzu mu mezi 3 ko yabihaye Obededomo mu mezi 3 akababonye inzu akababonye amafaranga akababonye abaja n'abajajabye bakamujajaba imbere yari nyagupfa turashimiriye haleluya haleluya turashimiriye reka mbabwire abantu bareka dukorera Imana nta gufini nta kujajaba Imana ifite inzira niba reka dukorera Imana Imana irahari Imana ifite ubushobozi nuko natsinze nkomeza umuhamagaro wanjye nkizwa
nibirebire ariko noneho reka bakubwiye ibintu ni byinshi yes we warakoze gitari cy'isumba n'amahanga reka twivugire utuntu tw'ahantu habiri ubwo suri muravuga gutyo ndi ku ishuri nago nageze mu kabiri tukajya gukora amarushanwa nkabo wa mbere bakampa 140 nka buri cyo nka wabonye atwara nazamuka nkabona bayabonye nkayimura nahora namana ati uyu sigore tiba teye ikora si cyaje mu giterane ntibayabonye amafaranga nkayimura bigeze aho mbona bari buyanya kandi ntawe ari kuyagira n'uzi ko nyafite kubera ihamuka ry'amafaranga aribwo nyibona ibaza 140 nabuze ahantu bitwara mushimara kuti ndavuga nika mbereke nyahumundwa ntwazi kwa turi kumwe witwa Viti Viti naho tugeze haruguru yavugaga umuvugo baravuga bati dera Viti sha wavuze umuvugo w'Imana mu rusengero rwo mu ruvumera ntiyansubiza nayo bayabonye yansubiza amafaranga tuburaho dutwara 140 Imana igira neza bigeze ndabwaga ntimvarira amafaranga n'undi bayabonye bari buyatwaka mureke tuyagura amanda azashire ibaza amanda azi 140 ukuntu yangariye kubangana se wari kuba ari umufuka noneho baravuga ati yahahamutse amafaranga yamuhahamuye kandi nibwo bwa mbere ngiye kutunga amafaranga nabera ibaza 140 yari menshi kuva icyo gihe nabugingo n'isa nibwo namenye nibwo Imana barapfuye Imana ifite inzira mw'abantu mwe ariko urareje ah nabonye muri Imana ibyinshi mana we Yesu yapfuye cyane akubyihorere mino ngiyewe nibwo bwa mbere nari ngiye kugura amavuta yo kwisiga uti waguza he bwa mbere nabe nase ngura topusi na mikino tangura topusi ka kandi kamwe gashushanyije ho inka ka kakotori gashushanyije ho inka njye niko nase nisiga mu maso nangira ubwo ngo ndashimye ndate cyabyihorere mita kuri noheri mita nguri kobo yijipo nanye mita numva ikintu witeka gira neza gera nyamba bwire ngo mureke dukizwa Imana ifite ibi erega Imana yabwiye kuro ngo iki haleluya yaramubwiye ngo kuro nzakugenda imbere ahantu hataringane nzaharinganiza nzamenagura inzugi zini miri nibihindizo by'ibyo mu micemo kabiri umva kandi yakuyababwiye gakomeye arangije iramubwira ngo ni ibintu biri ahantu hahishe Amen. Rero Imana ifite ibintu bira hantu wahishe ahubwo dusaba Imana tuyihenda hende kugira ngo bidukurireyo. Wowe nago wabikura urabanga amafaranga yarabuze yaburiye se. Cenge Imana ikwerekana amafaranga rire afite. Imana ifite amafaranga. Ma inkambi ihore. Ndayakiriye. Ndayakiriye nangi yame none anga nge. Ndashaka wenda tunerekera ku musozo. Yego. Ndashaka kukubaza. Corona yabaye uri mu Rwanda. Sha naraye mvuye mu bukwe kwa mugabo twigiye kubirenge. Kugisaza. Najya kumva no kwanga umuntu wa mbere agaragaye mu Rwanda. Tuve mu kwa bwa mushikiwa twigi. Ntabwo byibuka na Bastera. Turi mu kwa bwa mugabo twigiye ku birenge. Umuntu wa mbere ngababonetse ngo bwa mbere ibintu byose bitabihagarara. Agatuti kaba kavuyeho. Yowe. Oya reka kugira. Babarira. Batari 2007. Jihwe na mfite 2007. Uratuma shaka kuvuga 2007. Na mfite 2007. Twari cyinzi hasigaye 2007. Wari ubuki? None tugiye kugura amakara dusanga mufuka ni 17. Ariko cyakira wicyu yinyutse. Gera urashaka. Twabonye Imana mwabantu mwe tubonye Imana. Haleluya. Tubonye Imana. Tubonye Imana. Tugaburira muri korona. Oya tubonye Imana. Munda si noga mushimira gore ti nahagurutse. Ngiye kuvuga ndi mu bagore bajye kuvuga Imana mu kigihugu kuko ko twiboneye Imana itugaburira muri korona. Twabonye Imana itwambika. Twabonye Imana icinzira tutari gukeka. Nta muntu hari nta dini nta ki. Imana iturindira mu muriro. Iturindira icyo twayimariye. Twabonye Imana. Uvuze jambo rikomeye iturindira icyo twayimariye. Twayimariye twakoze umurimo. Ariko mwarawukoze. Imana twakoze umurimo ngewe ikintu mbivugiye nuko nigeze njya mu rugendo rwo mu bisesero. Ngiye mu bisesero imvura itunyagira mpetse umwana w'amezi 5. Eba guturuka mu bisesero imvura igwa na byabyaye byose mu mvura nageze ku kibuye intoki zagagaye ku buryo zidahura. Ijwi rirambwira ngo umwana wanjye nugera mu bintu bikomeye uzanyibutse uru rugendo. Umwana nsanga ntiyanyagiwe ibyo muhetse mu byanyagiwe. Abantu abanye bagatera nawe urabeshya nawe. Ntago ari bya social media ngo mbeshye. Nge nasanze umwana atanyagiwe amezi 5 ibyo namuhetse mu byanyagi ndavuga nti iyi ni Imana irambwira ati mwana wanjye ukagira mu bikomeye uzanyibutse uru rugendo ahibwe ni wite korona irabaye nta kintu mfite agatuti gahari nari naramenyereye kuririmba gusa nahandi nta kiri kintu nakoraga ngewe ubwo ndabigenza nte umufuka se 12 ngo siko bambwiye uri kubona turi burya byaturapfa ko mana wowe witeka we ayiwe muvuga iki muvuge nte nari kumita nyibwira ngo mana ibuka cyagiye umuntu atampamagara ambwira ati mwana umeze uti nti ibintu byakaze aposo minyoni Imana imuha umugisha ngewe nacanye gaze nacana gaze bwa mbere mateka yanjye nayicanye muri guma mu rugo ya mbere ubwo urumva nimba yaretse ukavuga ati amaka ntiyayigondera reka mugure gaze ihoraho kugira ndamushimiye Imana ishimwe kuko Imana iteye ubwo tutangira kurya Imana ikoresha abantu Imana ikoresha abantu abo tutazi nabo tutazi umuntu akogeye ko ukabona kuri message umuntu akoresheje 5 akoresheje 10 nuko Imana tugenje turvamo
tutandavuye tuvamo turi bazi ubwo bisobanura ngo imana twarayibonye mu gihe twarayibonye mu gihe gikomeye tuyibona muri guma mu rugo ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu n'iya gatatu na n'isaha turacyari turashima imana tuzakomeza no kuyibona erega nibinashirakaza nibindi twa dufite imbaraga twa tugifite kuko impamvu byakomereye abantu batari bafite ijambo byakomereye abantu batari baza amakuru none rero kumva ngo bitubayeho twarizeye imana dufite namakuru twari tumeze ko twiteguye ko yemavuga ngo hari icyo kugotwa iki gihe dusenga imana imana tubyanga ngo rata mwebweho nebana nicanye mwebweho rero njye nago nari kujya gupfa nabi Fite mwebweho nuko utigirira ikize byarageze ahubwo no wite ndere bitabo ngibaho byanditse koresha uko ushoboye kose turashimira nabwo twabyibushye ubu tunanutse jo bundi nanzara naho ari umuntu ashonje ari umuntu ushonje umeze nabi nagira ngo mumenyeshe ngo mwijuru hari imana izi guca inzira humura nubwo byanzu uyu mutse jo bizemera ari imana Ijuru ndafashijwe mana ndafashijwe twabonye imana ubwo rero turashimira imana imana yabanye natwe imana tugiriye neza gusa najya ngo mbamenyeshe ngo ntawe yikore ngo yikorera amaboko icyambere nuko bibamo neza ukanga icyana igisaracyo umukozi w'imana amaze iminsi atwigisha aratubwira ati icyaha nicyo kibi ubundi imana ntiyanga umunyabyaha ahubwo yanga icyaha ikibazo rero ubungiye byarantangaje spirie ubundi nari nzi ko muri corona ari ubwo abantu babonye umwanya wo gukizwa byanyabyo ndatangaye kubona abantu twari dufite mu rusengero sibo turi kubona urajya kureba muri kore wahamagara abakora tukababura wabona abantu gutyo ukabona abantu bagiye hehe ugasanga abantu niwo mwanya wonye gukora ibyaha kandi niwo mwanya bari babonye wo kugira ngo begere imana ibyiza rero nyamuneka nimutabare mwitabara nimuze duhaguruka dusubire mu nzu yayo twongere dukorera imana hakiri kumanywa kuko ibyo byose turi kubabwira kurya mwarya amafaranga mwayabona mwabigenza neza abana bakiga bikajya ariko umenye ko Yesu azaza cinambara zishire azaza ibintu byose birangire rero nubwo tubabwira ngo Yesu ahindura ubuzima koko nibyo ahindura ubuzima ariko ubuzima bwa mbere na mbere nuko guha agakiza nagakiza ibintu byose bigakurikiraho cyo cyambere kuko iyo tutaza gukizwa njyewe nta n'uwo ari kunyweraho n'amazi iyo Imana itampa amavuta ntago nari kuba nicaye aha ntago nari kuba mbwira isi yose ntago nari kuba ndi iki ni agaciro ni amavuta niko naririmye nawe nimwe agaciro ni amavuta abantu b'Imana nibarinde amavuta barinde ubuhamya imbaraga z'Imana zikirwe hejuru ubundi isi yose ikizwe n'Imana umva sinzi ko niba wama bikagera ahantu hose ariko kuhagurukanya imbaraga zidasanzwe noneho njenje nta bintu byo gufinina dore ko nivugira ngo nzajya nzamura muziki bati DJ arasubiye nta bya DJ we nuzajya ubona nkunda kubivuga nta gufini ubundi mu bintu by'Imana nta gufinira ko muzi ko satani yakamejeje n'iki cyatuma tujebeka tujebeke gake gake kandi satani nawe yakamejeje ngo turwanye naho tugomba gushyiramo imbaraga Imana twazamura amavuta dukubita umwanzu turoga twazamura amavuta dayimoni akaba arapfuye twazamura amavuta ibihiga umwana bikabita bimureko ibyo bahereza saa munani byaza saa cyenda bigasanga uri muri mandiko haleluya Imana mureke tuvuge Imana neza mureke tuvuge Imana neza muri kibintu byo gukomeza kugira gusita nta gufinira mu nzu y'Imana harashya rero sha babwire Imana iteye ubwoba mu mwihorere njye nifite ibihamya urahatwika rero njye nifite ibihamya by'Imana nkoreye nta wundi nta mama nta data nawe nereka Imana iturinda gutyo GORETH reka tugushimire ariko abantu benshi bakunda indirimbo mbere yewe tuko tuvuga ndabizi ugira indirimbo n'ibihangano byinshi ubundi abantu bashobora kubishakira indirimbo nzaye babwira ubutaha nyine birumvikana tuzongera tubivugane ariko nukuvuga ngo ubundi njyewe ubuhamya bwanjye ijambo ry'Imana indirimbo se ngira cano yitwa mushimi Imana GORETH ukayisura ukareba ibyo nkubwira ukareba ibyo ndirimba wakumva hari akantu wumvishemo ukagasangiza abandi ukora na subscribe rero njye abantu maze no gusobanuka uziko na abantu basiga banabikorotana yibabwiye we uziko abantu basobanutse ibintu barabimenye urahita uhakana nyine ukohereza umuntu ariko numva ariko umuntu wanamugura nirindaza cyangwa ukamugurira wenda n'igitenge ariko hari ukuntu ushaka kumva indirimbo y'umuntu ukumva ari ikintu kumariye uzi ko nawe yifata ukayehundi nayo ikamugirira umumaro icyo gihe ni nk'aho waba umuhaye ubumugabiye ubufashije Imana kuko ubumufashije nyine umumugiriye neza rero bageyo mushimi Imana GORETH bame komenti hari abantu bangira inama GORETH courage se GORETH ibihindure gutya bigenza uku nibyo ukangira inama nkamenya muri urugendo no gufashanya Imana iba kandi tugushimira ko wemeye ubutumire bwacu Imana iguheza gihe murakoze cyane abakurikiye irembo ryera TV turabashimiye cyane turabakunda abakunzi bacu baduteze amatwi abatubona
turaje ngo tubabwire ngo ni muhumure cyambe no gucyana ku ibindi byose Imana ibyibereyemo ariko wakwifuza no kuguhamagara wa muhana nimero kugira ngo kuri nimero ni 0783 44 85 6 5 ziba ziriho murazibona iyo wageze kuri cano byose babiriho Mana data twese uri mu ijuru tujima ibazi zawe tugushima urinzi bwa bukomeye naye ndimo mbwira abanyumva bose ari abari mu gihugu n'abatakirimo bari hanze naye ndimo mbabwira kuri Imana ifite ubutware n'ubasha n'ubushobozi jambo ryawe ryarambwiye ngo amaboko ngo ufite ubutware n'ubushobozi bituma nta n'umuntu wagutanga imbere nta kintu cyo kigutanga imbere nta kikubuza gukora iyo washatse gukora urakora iyo washatse gutabara umuntu uramutabara iyo washatse kumenyekanisha umuntu aramenyekana uri Imana ishyira hejuru ikacisha bugufi uri Imana icisha bugufi igashyira hejuru uri Imana yica kandi gakiza uri hejuru ya byose ufite imbaraga narinsenze mvuga ngo shyigikira aba bantu batwumva Mana turakwinyiza kugira ngo ushyire ibyiringiro mu bantu abatakaje ibyiringiro ubarengere abumva ko byacutse bitakibaho ubarengere kuko nzi kuri Imana izi guca inzira ariko igikomeye ni ugukura abantu mu byaha abo twumvisha none uyu munsi nta kindi kintu cyabidushoboje nuko twakira umwami nk'umukiza tukabikuriramo tukabizamukirayo nicyo cyatumye tugera aha tugeze rero shyigikira abantu bawe abari mu byaha ni benshi abaruhijwe ni benshi ariko imbaraga z'Imana zibakureyo kuko byose urabishoboye urakoze kubyumvishe bana na buri muntu wese umushyigikire buri muntu wese ku rugo ruhande rwe imbaraga z'Imana zibaye natwe mu izina rya Yesu amen amen mani bahumuka amen.